Igihe giti intambara igashira, n'igihe gito umuraba ugacyahwa. Noneho nkarambika umutwe wanjye muri rwo rubavu rwa Yesu nkunda. Ijuru ntihazagerayo ibyaha, nicyo gituma huzuye amahoro. Ijuru ntihazagerayo ibyaha, nicyo gituma huzuye amahoro. Umubabaro n'uw'igihe gito, ijuru naryo ni iry'igihe gito. Ririra kenshi muri iyi si ndimo, ariko nuko ntara na Yesu hazabaho igitondo gihoraho, nibwo ntazongera kurira ukundi. Hazabaho igitondo gihoraho, nibwo ntazongera kurira ukundi. N'igihe gito ngifite umuruho, n'igihe gito nkazabona Yesu, nibwo nzaba ntandukanye n'ibyago, nzaba mbumbatiwe mu maboko ye. Nzi ko mu ijuru hataba umwijima, habaye umucyo uhoraho iteka. Nzi ko mu ijuru hataba umwijima, habaye umucyo uhoraho iteka. Noneho ntacyo umubabaro untwaye, kuko nzawibagirirwa kwa Yesu. Nubwo ngifite kubabazwa mu isi, mu ijuru nta mubabaro n'urupfu. Imana izahanagura amarira, izavanaho umubabaro wose. Imana izahanagura amarira, izavanaho umubabaro wose. Imana izahanagura amarira, izavanaho umubabaro wose. Haleluya, haleluya! Yesu nashimwe cyane. Muririmbyi bene data aririmba ati ni igihe gitoya intambara igashira. Yesu nashimwe. Izi ntambara abantu bahoramo, izi ntambara z'ubupfubyi, intambara z'ubupfakazi, intambara z'ubukene, intambara z'uburwayi, intambara z'ibihugu, intambara zo mu mafamiye, reka nkubwire mwene data ngo ni igihe gitoya intambara igashira. Yesu nashimwe. Ihangane, ni igihe gitoya intambara igashira. Imana itugirire neza. Bene data rero ndabashimiye mwebwe dufatikanya kumva ijambo ry'Imana rya buri munsi kuri channel Living Fruit TV. Uwiteka Imana ibahezagire cyane, kandi abakomeza kudusengera n'abakomeza gukora subscribe, Uwiteka Imana yo mu ijuru akomeze kubaha umugisha kandi abanezeze. Reka dusenge kubw'izina rya Yesu, amen. Turagushimiye Mana Data, ndagushimiye kubw'indirimbo uduhaye, indirimbo ituga ko ari igihe gito intambara igashira. Mu izina rya Yesu tuzi ko ari igihe gitoya, ibyo duhura nabyo, byo bene data bahura nabyo bitanezeza imitima yabo. Ni igihe gitoya ukabirangiza. Urakoze cyane Mwami Yesu, ndagushimiye Uwiteka Imana ko uruhuye imitima y'abantu, ndagushimiye Uwiteka ko waba ugiye guhanagura amarira, ndagushimiye Uwiteka ko hari abo ugiye gusubiza, ndagushimiye ko hari abo uremye umutima, ndagushimiye Uwiteka, izina ryawe nirihabwe icyubahiro, kubw'izina ryaducunguye Yesu urakoze, amen.